Ugasa ibyo wakoze wakomuje. Siwe ubyanze. Siwe ubyanze mwemona ngisiramu. Agomba kukurongora abakobwa bibikara mu mujyango wacu no ntago bashobora kuzamo. Wowe uri umukobwa mwiza ufite tayi meze neza. Uzagomana na mukafiri wawe. Meyawe tuzamwicanira. Wangiriye kuri rugara kumara yiki? Wagiye kumara yiki? Naye nzajya kumva uburyohe bwa meyi. Nuko umbishe ubwaruga. I'm going to go to the house. Nene se kuvuga ngo nabo nayo gushyiramo nge twicaye mukanye siwambiye ngo rugara nkakwitaba ngo karame mimi nakwitaba ngo karamuka itumwe ngo none ngo ngereka nkwigishirize uko barongora nene se ko barongora n'ukunsona n'uko nene se ko nayo kwigishije niko babikoraga nene se nabwe ngo ayifata ukayikubita bikavuga nene se gukuva mugenga ariko se nkuri kumuri kiko kimeze gusa uzi cyoze no gupfubya abantu nene se kuba pfubya uwo nta nubwo zino kumena amazi akuntu uri igicucu ninge nge nakwigishirize nge ikibazo singewe nyamana utekereje ukibaza wasanga aribyo urambiye ngo tugende unyigishe iki uko barongora sibyo nyirukuramo nyiruyiranya ngo shkishkishkishkishkishkishkish ngaho hari icyubaye ngo ugenda nagurusiramu none se nge rwose yereka mubyiri nge nagiye kwa muganga umunsi bagiye kunsiramu rwaturutse muri micuko parulaza ngo pi muganga akirubana ngo yesu we abonye ubunini bwago arambwira ngo barusiramu kuri imana ngo najya ndongura umuntu agapfa atapfa agasa noneka nkubaza igihe nakwigishije ubundi nzakwigisha kugeza ryari nakubwiye ko umuntu usiramuye ari we uryoshya ibintu urumva ntaho wereyo kuri umuntu ururaho gusa rw'umurimbo ntabwo se ubundi reka nkubaze ubundi ndajya kwisiramuza ngo mpfe wampaye ndagupfa tugende urebe ko natahita nkukiranya ntabwo mvuye kugwasa ibyo wakoze siwe ubyanze mbwiye ngo ntabwo isiramuye ariko kubera ikibazo ukanisubiza abantu binjije gusa wehe uribaza ngo wanyigishije ngo uko bapfubye abantu ngo uko bagira ute nimba ari umushyi uko ukwishe warumbwiye ngo ugiye kunyigisha uko warongora nari ndakurongora nkakurongora ngo udasiramuye none se urangira ngo ngenze ajye kwa muganga ninjya kwa muganga njye ntongora abantu basare ngo si imana yazamba imbabazi kandi yaramaye igikoresho uko kiri n'uko kingana nagifite nyine kuko kuba nyifite ngomba kugikoresha uko imana yakimpaye none se uze muganga wabimbwiye wagiye wize amashuri akiga iniverisite icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri akajya mu burayi mu bushinwa no mu buhinde ubwo uri kumva ari igicucu ngewe ntabwo nshyiramuza kugira ngo ntatazarongora abantu n'abandi bagapfa imana ikazamuka abanyabagenzi ngo barawuvuma nimba abantu n'isore nabwiye ko barongora bakanyaza ariko sinzi impamvu ariko si ubundi ukuntu urinjije nakubwiye ukuntu urinjije wigeze uma usanga natazi kunyaza ubona amazi umuntu afite ariko ubundi azayamena none se kuyafite si nyine kuyafite wayamaye unanga kuyagukuramo mbere udasiramuye ntabwo izi kurongora nyine se kudasiramuye kwekibanze ubundi none se uranyanywe ndayisiramuye none nzaze nkurongora uyitupfa cyangwa urashaka ko umuntu azashaka kubwemba akayigukira none se nimba ushaka ko nzakurongora ugapfa cyangwa ugasara ntuzongere kwigira gutyo umbwire mu gitondo noneho mu gitondo noneho tugende kwa muganga abayisiramu n'inyiruye ko natahita nkurongora ukayitupfa tugatangira tukakuririmbira ngo wari waratuzingirije cyane waraza umva rugara ntakubeshya urimbwa pe urumva igihe nahere nkwigisha kurongora nkwigisha uko bakubita bikavuga ntabyo wumva reba ubushyu umuntu aba yifitiye warangiza ukamupfa urabona gushaka ariko se mimi mukaheze umwe hano ujye kunyigisha kurongora ati ndukuyemo wareba uruhu rw'inini bwabo wese uvuga ngo ntabwo rusiramuye ndetse wowe ubivuze urwo rufimbi rwabunza mu bantu si ubundi urenze wakwanduza umuntu urwara bwandurira mu mibonano mpuzabitsina urareba ugasanga umuntu yabwivuriza he uruganda rukora puridansi zawe ukaba rumaze iki puridansi nta n'isoni puridansi zawe ko iryoshya ibintu n'inde nta n'isoni fata ubusa bwawe umuntu ubuvuga bwawe wangiza ukuntu uri igicucu n'inde ukingiye umujyi ukicara nari mfite imigambi yo kugukora nka gukora we
Mrao mama, mwa neza mwana. Nese ko muzindutse mugiye kandi nje kubareba. Shana re nzindutse rwose ariko sanshakira guhora. None se reka nkubwire. Umuhungu wawe kuzi kababyeyi banje babizi nawo kabubizi akaba yaratinze kundongora byagenze gute. Nayo makuru neza ahinga dushyira marete hasi. Nese mwana wa. Nanisa hagose nanye nategereje ko mwapanga byibuze nkumva ko yakurongora uko umukazana wanje narategereje ndaheba. Reka nkubwire telefone ye ntikibaho kandi sinzi n'ahantu asigaye atuye. Ndahamagara wapi yavuyeho. Ya ntago gufata. Naga mfata ahubwo ntayiriho. Ubusa koko yabarahindiye none. Wabyihoreye umva gahinda karanyishe nabuze ikintu nabigenze. Ariko se ko waraje mu rugo tukakwishimira nkabona uri umwana mwiza mu bakobwa bose yazanye mu rugo. Nge numvaga ari wagomba kurongora uko byakagenda kose oya umuhungu wanjye sinzi azakurongora azakurongora. Umva mama meya tandongwe n'ukuri ko Imana ntiryarema. Ariko se mwana wanjye umva upfa kuba warifashe namubwiye ko amashuri yize. Naremeye ndikokora abameye agomba kurongora umukobwa umva ugifite utubere twiza nkawe tuteretse gucyo tw'imitemere y'amataye nkawe yawe azakurongora wigiye kibazo umva mama nyine kibazo sinzi nana sigaye atuye basi handangire ngenge kumureba umva mwana wikwirirwa umushakisha ntago yabuze ubu ngo abari mu kazi sibyo ba witonze umugiye kumubwira arebe kuntu ubukwe bwakomeza akakurongora. Humura wegira ikibazo nta wundi agomba kuzarongora aramutse agize ndarongora ntago byavamo. Ni wowe twashimye pe. Ngo arebe igihe gishize. Nese ubu nzarongorwa ryari ngiye gusazira mu rugo kandi. Upfa kutaziyandarika ukaduteza ibibazo. Azakurongora humura ifate wowe rwose mana yanjye azakurongora wigira ikibazo. Umva mama wowe ibintu ndi kukubwira ntago uri kubyumva. Yafite ikibazo gikomeye. Niba mwarapanze kagomba kundongora vuba. Akaba yarakuyeho telefone niba narayende nimero nago mbizi. Reba igihe cyose gishize. Basi nge nakubwiye mbwira ahantu atuye ngenge kumureba. Muri aka kanya rwose mwana wanjye urabona nari mfite urugendo nari nzindutse. Umuhungu wanjye yambwiye ko mu bakobwa bose afite kandi yarazi kuzanya mu muryango twarakubonye twarakwishimiye. Nawe rwose gure mu bakobwa bose afite ni wa mukobwa twabonye akwiye kurongora. Agomba kukurongora abakobwa bibikara mu muryango wacu no ntago bashobora kuzamo. Wowe uri umukobwa mwiza ufite tayi imeze neza mu buko yaba bayiganye nabo ni wowe nashimye pe azakurongora wigira ikibazo. Ubwo ngubwo nahanyagasane gusa simbizi nese ni gute yakoreho telefone kandi nyine mwari mwarabipanze ubwo ngubwo wasanga hari ikibazo kirimo. Nyine uzamurebe mumanze mu byumvikane hari igihe yaba arakubanyeho telefone ukaba waramutangiye igitsina akabimenya. Oya? Oya rwose ibyo ngibyo byo naba ndi kurengana. Ntabwo ujye ugitanga. Uramutse ugeze mu rugo rwanjye w'umukazana uzaba utuye ahanange ntuya. Nzajya nkugenzura ndamutse menya ko wamutangiye ibintu mwana w'ibigo ndatwara gukuye. Wahita uruvamo ukagenda hakazamo abandi. Nese ubwo ngubwo urumva njye ndabigenza gute? Uri kumva ushaka kurumva? Njye nshaka kumubona. Basi niyatandongora. Basi nkamubona tukiganirira. Oya icyo ushaka nuko akurongora tugiye kubijyamo nk'ababyeyi ni umwana wacu twara mwibyariye tumwigishe akurongore. Arega mwana wanjye ariko se mwana kuri ubu ngubu rwose ababyeyi tuba twaravunitse ugomba kugira icyo umarange nkabijyamo. Urabona umusore mwiza nkuriya w'icyo kinabyaye akaba yarabaye meya uzakurongora ariko nyine ni ukumanza ukatira nk'ababyeyi tukamanza tukamwicaza. Ariko wagakwiye kuba waramwicaje kera uburere umubyeyi agutanga umwana akiri mutoya. Ariko se mwana umuhungu wanjye nanjye ko namuherutse ko numva afite impungenge ubu koko yaba yararongoye ndi twabigenza gute ngo arongore undi. Mimi Jika mau ada bos, ni kalau ni mana boleh ada joko koko? Mungkin aku jadi punya jisku orang tu. Sunyi jisih je, aku betul ni cuka. Sunyi hingga nama susi. Jisku koko, wah, wenda jadi cikong berbas. Basi lah.
Umva mama nago harongora ndi rwose meya tandongoye ni ryare mwano guhera izisaho kibimbwira n'ubundi niho naringiye reka nze njya kumureba mubaza n'impamvu y'inumwe ntugiye niho ngiye ngiye kumureba nese basi wambabore tukajyana basi nkareba ahantu atuye oya mwana sigara aho ngaho ngende ngera umanza mbimuganizeho mbabarira tujyane ndakwingenze humura ngiye kumureba mubaza impamvu atarongora umukobwa nkawe kandi ariwe nikundiye mama wambabare ndakwingenze humura ngiye kujyayo kandi ningerayo ndagaruka nkusanga aha ngaha ngaruka nkusubize uko byagenze ariko si undi mama uriya umuhungu wawe ni muzima umwana wanjye ni muzima naramwirereye ndamuzi
ahubwo wenda yabafite ikibazo wenda yabafite abandi bakobwa barabonye. Oya, reka nkubwire, umuntu utampamagara base nta nankumbura. Niyo duhuye, nigiye twahuraga. Umuntu utarankoragaho ukabona yicaye hariya ari kundeba byonyine, busibyo nibiki? Ugiye kumbwira ko umuhungu wanjye ari ikiremba se? Umuhungu wanjye ntago ari ikiremba. Ntago ari ikiremba ni muzima ndabizi, humura zakurongora. Ibyo ntago ari byo mvuze ko ari ikiremba. Ariko basi ajya ashaboka mere nk'abandi bahungu. None se mwana wa, uri umukobwa arambagiza. Yaragusabye araguko. Uragira ngo ajya gukoraho nagukoraho yumvira gushatsa kurongora igihe kitaragera koko. Ariko ibyo nta nicyo biba bitwaye. Ikizima nuko abaro wanjye nanjye nduwe. Ushaka kugira ngo azakurongore ejo gutera ndube watwite, maze usange watwiciye ikirori kandi njye shaka ikirori cy'umuhungu wanjye meya kuko yaramvunye, yaramvunye. Okay, tubyihorere. Uri umukobwa nakunze naguhisemo mu bandi barakuzana baza kutwereka baragukwa. Umusore wanjye turaza tutanga inkwano. Nta kuntu yazarongora undi atamanje kukureba. Kandi ngiye kumura ninza ndagusubiza ndaguha igisubizo. Umva ibyo kurongora undi byo. Nongere kubivuga mu kanwa kawe sinshaka no kubyumva. Ahubwo genda umurebe. Ngenda sigara nicaye hano ndagutegereza nushaka kuvayo nimugoroba. None se mwana wa. Watashye ukava ahangaha uragira ngo abandi basore bagusanga ahangaha baguterete byahita bimbabaza rwose. Umva oya mama ndakomeza nicare hano mpaka igihe uri buvireyo. Umva nanjye ndagiye. Ndagiye ngiye kureba umuhungu wanjye ndaje nguhe igisubizo. Ndagiye rwose kandi usigara wicaye aho ngaho. Ndaguma nicaye hano mama wa ntakagira guterete. Humbe. Rugara amaze kukurongora. Have sha suzi. Ikize. Have iki? Sinigeze ntuma yishyiramo. Ayishyiramo ate sa sindi ko n'iminwa yumye biri kugaragara. Yego ko. Yumye. Ha buri urabizi? Buri urabizi. Urabizi si biki? Rugara ura n'umurwana firimbi. Gute se? Umurwana firimbi ni ibiki kari bwo byumvise? Uzabimenyera n'ahandi. Uzabimenyera n'ahandi. Nese nzabimenyera hehe? Ego kandi wari kubivuga wenda abandi ntabyo bazi nkuko nanjye ntabizi. Hagiye uzajya mu mwuka byo nkuko nanjye nabyumvise. Kandi usanzwe ubizi wabyumviye se basi ngo nzajye kubazaye. Aho nabikuyana nawe uzabihakura uzanabyumvisha bivuga. Eh. Akubwo babivuze urugura nabizi. Neza nkubwiye ko nanjye nabyumvise. Kusa uzacekinga uzareba. Rero reka nkubwire. Nakumvisha wivugishwa ngo uri kumbeshya ngo numurwana afimbe ibyo simbizi. Uri kumbeshya ngo ntiyakukoze. Nawe ukoze ndi kuyibona iminwa yumye. Siwangire kuri rugara. Nakumvise bivugishwa ngo uzajya kumwigisha ngo uko babigira ngo gukubita bikavuga sinzi n'ibyanjye. Reka nkubwire. Meya wiri gumbuza ngo ni umugabo wawe. Nta nagahenge nzongera kumuha. Buri kanya. Azajya cyara wenyine. Uzagumana na mukafiri wawe. Meya we tuzamwicanira. Wangiriye kuri rugara kumara yiki? Wagiye kumara yiti naye nzajya kumva uburyohe bwa meya nuko wumvishe ubwa rugara wawe umva nyine nkubwire ntacyo kumva gihari uzagome kuri amukafire wawe oya ibyo bakafire sinzi n'ibyari byo nimba abasilamu se ndabizi ntacyo kamcyumva mu radio ibyo sinzi ngo abakafire ubundi ni bijye meya we nzamukwiciraho ko ntabishe kuri rugara ubundi rugara karu wayo kubizi reka nkubwire urambira iki? Nanu n'inyoni yo mugiti irabizi. Ako meya we mugusanze. Iki se wankora hiki? Wankora hiki? Uzibeshye. Kivuga nyine. Uzagomana uriya mukafiri wawe. Vuga unakora ariko. Mvuge nkora ibiki? Mukafiri ubundi ni umuki. Mukafiri ni umuki. Ni umuki ni umuki. Uzajya gushaka ibitabo. Umva wagiye kuri rugara wanjye musenze. Uzashaka ibitabo usome. Kazajya gushaka mbere. Umva ko kameze gusa. Ndabwiye ngo meya we ngo. Baragukoze uri gushongonoka uri. Meya uzibeshye. Umva n'imbere uri no kunukira. N'isoni. Wagira ngo bakarangirijemo. Uko kameze gusa. Barangizamo ibiki se? Ibyo bagushyize. Mutindaroti ibyo akunda. Umva usagoma uzibe. Meya we. Nese ukenye ibindi bagiye kumara yiki? Umva wibeshye. Nibeshye sike. Ko ntaho kutamukoye ibyo nibi mva gukoze inkazi yatamwibagira ntumenyere wowe yawe ntago tuzana tuzayata wowe nande ko muri kwigira benshi muri bangaye nisoni abenezo hagomeya usagoma umva rugara we nuwawe nuwanje nyine mwana kwiranye nuwanje wa mugiye kuko amushakaga wona gari boga rafiti roso tituza nawufita amashere ntogase ako meye uje umubona basi se ibyo yubivugira ubona size ye yubivugira mu buriri wagiye kuri rugara udatayemeye ahubwo urinda ijya ndizenguruka imwe ntago igeze ikuyoboka
Njimu sisi teri nzoka mubizi. Njine? No, na wasa mshaka meya, uziwezi. Njine njene ima wapu njia kushaka meya. Nukua memuchi. Hago nasura kurugara. Kwa sanga wana mnganduje, sina menya. Nganduzichi, nganduzichi. Sina menya, ibuwa mnifura wako. Uundu nganaguchi, mundi wama gani hana kwa anduje we. Sina, njene nakula nyichina we. Wowe. Sina wani ibuwa, wasanga wana kumivura ho. Si wasanga, uwashaka guturaso tuzima. Hey. Kujya ngo ivure ibigwara bimwe bikuve mu umva nkubwire Suzi umva wandiruka yarumva aya meyawo hazaguma ariko aya mahawu kwa na 5 za mujisho wewe uko kameze ndamaze